ndagusuje kandi ngo ikaze n'ariyo no kubicu TV kandi zire kumeze neza cyane no suri hatandukanye urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwatangiye kuranisha dosiye ya uzana bakarasira Aimable uyukurikiranwe ibyaha birimo guhakana guha ishingiro genocide kuri abatutsi mu gihe cy'1994 ndetse n'icyacyo gukurura amacakubiri no kudasobanura inkomoko y'umutungo we mu gitondo cyo kuri wa gatatu tariki ya 7 Nyakanga 2021 nibwo karasira yatangiye kuburanishwa ku ifungwa n'ifungura ry'agateganyo mu rubanza rwaba yifashishijwe ikoranabuhanga mu rwego kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ubwo iburanisha ryari ritangiye umucamanza wari uyoboye yasomye imyirondoro ya karasira amusabye kuvuga niba ariyo arayemera ariko avuga ko adatuye mu biryo nk'uko urukiko rwari rwabivuze karasira avuze ko mu biryo ko ariho yakodeshaga ndetse akimara gutabwa muri yombi inzu yasubiranye ba nyirayo bityo we kurubakaba atuye muri sitasiyo ya polisi ya Kicukiro abunganira karasira ku rundi ruhande ariko akabaje gusaba kubiranishwa risubikwa uruhande rwa karasira n'abamwunganira rwagaragaje cyangwa se rwagaragaje urukiko ko hari ibizamini byafashwe karasira ngo harebwe niba arwaye indwara zo mu mutwe bityo bakaba badashobora kuburana batarabona raporo ya muganga kuri ibyo bizamini basabye urukiko ko rwategeka serivisi ishinzwe iby'indwara mu mutwe muri Sashika kugeza mu gihe cyavubaye ibijyanye na dosiye igaragaza uko ubuzima bwa karasira buhagaze kugira ngo harebwe niba ashobora kuburana cyangwa se arwaye indwara zo mu mutwe bityo akaba yajya kubuzwaho kuburanishwa ibyo rero bikaba bizafasha kugira ngo urubanza ruzaburanishwe vuba na bwangu washingiwe kuri icyo cyemezo cya dosiye ya muganga ku buzima bwa karasira abunganira karasira kandi bongeye gushimangira ko bifuza ko abahanga bazavura ari abasanzwe cyangwa se bazamuvura ari abasanzwe bamuvura kuva mu myaka 5 ishize dore ko ngo amaze igihe yivuza indwara zo mu mutwe bavuze ko abaganga basashika ari bo bifuza ko bazakomeza kumuvura kugira ngo hazashyirweho abandi batangwa n'inzego zindi haribu cyangwa se ubushinjacyaha uyu munsi mu rukiko nibwo byavumbuye yuko cyangwa se byagiye hanze yuko ngo burya karasira amaze imyaka 10 n'ibuze indwara zo mu mutwe Umuhuru yasohotse mu kinyamakuru igihe vuga ko karasira avuze ko iby'uko amwungana basabye ku rubanza rwe rwasubikwa nawe ari uko abyifuza kuko ngo agifite ibisigisigi bya coronavirus kuko hashize icyumweru kimwe kirutse ibyo kubamaze imyaka yivuza indwara zo mu mutwe yavuze ko nari bubwayo yamujyanye kwa muganga kuko ngo nayo yabonaga hari ibitagenda neza karasira Aimable yabwiye urukiko ko afite abaganga bagiye bamukurikirana ubuzima bwe by'umwihariko ubujyanye n'indwara zo mu mutwe kuva kera kera cyane kuko ngo rero bamuvuye kuva 2003 no kuvuga ko hashize imyaka 18 yivuza ariko akaba yaratangiye yivuza mu bitaro bya kaminuza ya Shibe biri I Butare yavuze ko aho ngaho ihuye yahivuje kuva 2003 akaba anafite nimero ya dosiye ye yivurizaho yaje no gutanga mu rukiko ndetse nyuma za kwimukira I Kigali ari bwaje ngo gutangira kwivuza muri Sashika Karasira yavuze ko kivuzo cyari uko dosiye ye ihabwa abo baganga bamuvuye kuva ubwo yarakirihuye cyangwa se abi Kigali muri Sashika ubushinja cyabo bwahawe n'umwanya ngo bugire icyo buvuga ku busabe bwa Karasira n'abamwunganira bw'uko iburanisha ryasubikwa ubuhagarariye avuga ko bubaje biteguye kuburana icyo asaba ruko urukiko rwafata umwanzuro ubushinja cyabo bwavuze kandi ko igishoboka ari ugutegereza abaganga bo muri Sashika bagatanga ibisubizo ku miterere y'ubuzima bwa Karasira urukiko rwananzuye ko iburanisha risubitswe ku mpamvu z'insitizi zagaragajwe ndetse no kuba hataraboneka ibisubizo bya muganga umucamanza kandi yanasabye abunganira karasira kuzashyira imbaraga mu gushaka raporo ya muganga nyuma yo gusoma uwo mwanzuro w'urukiko karasira hise yaka ijambo avuga ko kuba inkuru ye yarageze kuri yifuza ko yazaburanira mu ruhame urukiko rwanzuye ko iburanisha rizasukurwa tariki 26 Nyakanga 2021 satatu za mu gitondo iyi ni ibicu TV kora subscribe n'utarekora kugira ngo umenye byinshi bigiye bitandukanye dukomeza kugenda tukugezaho hafi ya buri munsi ibihe byiza